Mwaramutse neza bavandimwe, ubu rero tugiye kureba ukuntu twatekera abavandimwe banjye ibya mu gitondo, akantu rero muze yako yarapfuye, niyo mpamvu nkoresheje sisiteme yanjye. Ubwo rero turi kurikodinga hano. Kugira ngo abantu babashe kunyumva neza. Hano rero tugiye guteka special, tugiye kubategurira special. Okay, ubwo rero ngiye gufata akayiko kugira ngo dushyireho amavuta ku ipanu. Guys, hano haba hari abana bari kunderanja, abana baje muri vacances. Ubwo rero bari bari hanze, ntabwo bari bazi ibintu ndimo. Guys, mba ndi guteka special, mva muzaze munsure mbatekere special. Yuuu, biragoye, ntabwo ari ngombwa amavuta menshi, ntabwo ngiye nkoresha amavuta menshi, cyane ko ibintu mba ngiye gukora ntabwo ari ibintu bya danger. Ubwo rero ngiye gukubita amagi vuba vuba kugira ngo tugendane neza. Amagi yanjye ndayakubitiramo hano. Ngiye guteka amagi atatu atatu, atatu atatu kubera ko turi benshi kandi ntabwo buri wese, ntabwo ngewe iyo ntetse umureti w'amagi menshi mbona udashya neza. Ubwo rero ngomba guteka atatu, ane, ane kane kugira ngo bibashe kumera neza. Kariya gatunguru kanjye ndabona kari hafi gushya, gashya neza. Amagi yanjye nkayakubita vuba vuba kugira ngo agatunguru kanjye kataza kuntanga, ubundi nkahita ntegura ahantu ngiye gushyira amafiriti. Ndashyiramo amafiriti yanjye. Ndashyiramo amafiriti yanjye, ubundi ngashyiramo n'akunyu. Guys, turi gutegurana ibya mu gitondo. Ubundi nkagira nte? Tunganya neza ahantu ngiye gushyira amagi. Hano hirya hariho amazi, icyayi cyacu, hano hariho aho ngiye gushyirira amagi. Ndayanyanyagizaho yose, ubundi nyamariremo kabisa kabisa. Ubundi ugende uzengurutsa kugira ngo umureti wawe ubashe gushya. Ugenda uzengurutsa, ndatekereza hano harimo akariro gakeya ariko niko keza kugira ngo katabigira. Ugenda uzengurutsa, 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 mpaka igihe umureti wawe uhiriye. Ndabona rero kamera iri kure, igeze hino kugira ngo tubashe gutekana neza. Nabibonye ko biri kugenda biza. Uwa mbere ukaba ugiye kuboneka. Hariya hirya hateretseho ibishyimbo. b'imitonore. Murabizi ko kwa 12 kenshi imitonore iba iri kugenda iboneka, ariko kano kantu, kano kaziko ntabwo kari kubinkorera neza, kari gutinda. Iziko ntabwo riri kubinkorera pe! Have to change, mpindure, ndabona kari kugenda gake gake kandi nkeneye guteka imireti myinshi. Rero guys, njyewe ntabwo nyine ndi chef ku buryo nazunguza, sinzi nimba ariko n'abashefu bajya bazunguza, ngo mbizi. Tukaba dukubita ayandi mu gihe tugitegereje kuriya amera neza. Amagi atatu, ane, nabonye ane ariyo byaba ari sawa, kubera ko atatu aba akiri makeya guys, aba akiri makeya. Ubwo rero twakubita amagi 4 kugira ngo agasipesiyare kacu kabashe kuba kameze neza. Rero ndabona aha ngaha aya ngaya atangiye kunsaba kuyahindura. Umuti wacu turawuhindura neza, mwabonye, tuwusubizeho. Noneho hano haba hagezweho akazi ko gutangira noneho kuwushyiramo tunombanomba. Guys, nabonye abandi bakoresha fork, ariko njyewe nkunda gukoresha ikiyiko byose, ariko njyewe naje gusanga buri wese biterwa n'uburyo akoreshamo ibintu bye, uburyo bwose wakoramo ibintu. Recipe icya mbere ni recipe uba wakoresheje, nawe uburyo bwose wakoreshamo, tekinike zose wakoreshamo, buri muntu wese agira tekinike ze. Tekinike yose wakoresha umureti wawe uza umeze neza. Ubwo rero mba numva nta mpamvu ntihazagire umuntu ukubwira ngo ya ngo wakoresha ngo foka, oya, ntabwo ari itegeko. Ikiyiko wagikoresha, ntabwo ari ngombwa, ntabwo ari ngombwa gukoresha ibyo abandi bakoresha. Abantu bize culinary ubu baraje banyatake, ariko guys, njyewe uburyo bwose nkoreshamo mbona birangira bigivinze. Ubwo rero umuti wacu wa mbere ukaba urahiye. Njyewe ikintu nzi neza ni uko nzi ko umureti nta gutinda. Ubwo rero tugabanyeho gake kugira ngo tubashe gushaka agasahani ko gushiraho umureti wa mbere. Umureti wacu ukaba uraboneka. Nshatse kwigana abashefu, nabibonye ko umureti wa mbere ubonetse. Tugiye gukora umureti wa kabiri. Bagiye gushiramo amavuta, ariko ibyo wabanza byose, ibyo wabanza byose, njyewe ikintu cyo ni uko nzi ko ibintu byose umuntu akoresha, oh sorry, nsubiyemo, ibintu byose umuntu akoresha birangira n'ubundi bibaye cya kintu nyine umuntu yashakaga. Ubwo rero urabona ko inuzo yacu imaze gutungana, turashyiramo amafiriti. Ubusanzwe njyewe ntabwo ngira ikigero kiriraho amafiriti, ndagereranya bitewe n'umureti wanjye nshaka gukora. Nkazengurukamo amagi. Ni ibyo, nta bindi, nta yindi formule. Ubwo rero kugira ngo tutarambirana, ndakomeza nkore, ndaza kubereka breakfast yanjye yose nakoze, ubwo nta mukanya.